isambiri mu gitondo kuri uyu wa gatandatu nibwo habaye iturika rikomeye cyane umuriro ucumba ku kiraro kinini cyubatswe kugira ngo gihuze intara ya Crimé n'u Burusiya ubwo bwamaraga kuyiyomeka hivangwe kuri Ukraine mu 2014. Ako kanya leta y'u Burusiya yo yahise yemeza ko byaba byatewe n'imodoka rinini y'ikamyo yahakoreye impanuka ikagurumana hanyuma izindi zari zitwaye ibikomoka kuri petrole nazo zikagurumana ibyo rero niho ngo bigatuma ikiraro giturika kuri uwo muhanda. Ni ikiraro ubwacyo cyanifashishwaga cyane n'ingabo z'Abarusiya mu kuvana ibikoresho byazo by'intambara aho ngaho mu Burusiya byerekezwa ku birindiro by'ingabo zabo muri Ukraine. Ibyo bikimara kuba Mikhailo Podolyak uvugira ibiro bya perezida wa Ukraine ari mu bambere bahise bihutira nabo kubitangariza isi yose mbere y'abandi atari kwa Barusiya bo nta gihe tutababwiye ko kwigarurira Burundi ntara zacu ubutaka bwacu bitazigera bibagwa neza bibaho. Ati iki ngiye cyo bwacyo cyari kimenyetso cy'ubushotoranye bwabo gisumba ibindi byose ikiraro bakoreshaga bafatanya Crimé n'u Burusiya bwabo ubu ngo nicyo cyahirimye. Ibyo bibabere ni somo rikomeye ko nyene kigiye gukurikira hari ukongera gutandukanya intara yacu n'igihugu cyabo. Ibyo tuzabikora vuba ni n'icyo ngicyo kandi guhirika iki kiraro bisobanuye. Abaturage benshi b'abanya Ukraine ibingibi bagaragaje ko byishimira bidasanzwe batubwo no butumwa buhambaye cyane kuri perezida w'u Burusiya Vladimir Putin n'Abarusiya nyine ntacyo uri ingabo z'igihe kirageze ngo ariko ubutaka bwacu amenye neza rero ko bitazanashoboka na rimwe ko Burusiya bugira ibice bya Ukraine bugumana Burundi kerekana abasha kubyomeka ku Burusiya none hagahindukira n'ubwo Burusiya akabashana none kubwe ikorera akabujyana handi hatari aha ngaha impande ya Ukraine. Cyakorana none bwana Podolyak ubwe nawe yirinze guhita avuga niba hari uruhare ingabo zabo z'abanya Ukraine zaba zabigizemo. Byabaye nk'igikorwa cyende giheruka gukorwa n'intasi z'abanya Ukraine ku butaka bw'u Burusiya mu mpera z'ukwezi kwa munani k'uyu mwaka. Icyo gihe kigahita n'umunyamakuru kazi Daria Dugina wari umukobwa w'umujyanama ukora nk'umwarimu bwite wa perezida Putin mu bya politiki n'imibanire mpuzamahanga bwana Alexandre Dugin bikanavugwa ahubwo ko icyo gitero ari we cyari kigambiriye guhitana. Bakaba baribeshye ko yari kumwe n'uyu mukobwa we mu modoka arimwe nk'uko byari biteganijwe ariko we ngo akaza kugira amakenga ku munota wa nyuma ku mpamvu z'umutekano we akagenda mu yindi modoka akarusimbuka atyo. Ibyo ngibyo nabyo ni iterabwoba mu mategeko mpuzamahanga rikorwa na leta. Ubutegetsi bwa Ukraine rero bwirinze kugira icyo bubivugaho burabyigurutsa buti nta ruhare namba tubifitemo. Ariko kandi iperereza ku ruhande rw'u Burusiya ryo ryagaragaje ko ari intasi y'umukobwa w'umunya Ukraine kazi ibyo wabikoze. Nibyo turitwa rero ry'iki kiraro muri Crimé kure cyane ahubwo yahari kubera imirwano ubu ngubu naryo ntabwo ubutegetsi bwa Ukraine bwahita bwemera ko hari uruhare babigizemo uretse kugaragaza ko byishimira gusa. Nyamara nanone kuri uyu wa gatandatu hamaze gucyahagana ku isaa yine bwana Podolyak uyu nguyu uvugira ibiro bya perezida Zelensky yongeye gutangaza atariko n'ubundi Abarusiya bamenyerega ko ibyo baba bafite byose mu buryo bunyuranije n'amategeko ibyo ngibyo bazabyamburwa byose tuzanabisenya ahubwo nibiba ngombwa tubirangize. Uko nirako bagomba kwirukanwa n'ubundi ku butaka bwacu bwose bakamburwa ibyacu byose bagiye bigarurira mu myaka itandukanye nta na kimwe tuzabarekera burundu ngo bagihamane. Icyaba cyiza ahubwo buriya rimwe nuko bazagira gutya bagatangazwa no kuba natwe tugize ibyabo twigarurira nabo bakumva ko kwigarurira ibyabo byamera kuko ahari bajya bakeka ko ari uburenganzira bwabo bonyine kugumana ibyabo bakarenzaho n'iby'abandi. Natwe ibyo ngibyo tuzabibereka tubikore igihe kizagera cyabyo rwose ntibagire ngo tuzashimishwa gusa no kugaruza ibyacu aho naho tuzaharenga kandi ni vuba. Umwe mu nzobere z'igisirikare cy'Abongereza mu bijyanye n'iturika rihambaye yatangaje ko hakurikijwe n'uburyo umuriro wagurumanaga kuri iki kiraro n'uburyo nanone igice cyacyo kimwe cyahandutse kikitura mu mazi ibyo ngibyo ngo bidashoboka ko yaba ari impanuka yaturutse gusa ku nkongi y'umuriro cyangwa n'impanuka y'imodoka bwayo ngo niyo zari gushyarisha naho ngaho kuri icyo kiraro zigakongoka zose n'ubundi ntacyo byari kugitwara ngo ntabwo cyashoboraga kugwa ngo nta kabuza rero cyasengwe mu gikorwa cya gisirikare giteguye neza mu byo bita sabotage kwangiza ibikorwa remezo bigambiriye gushegesha uruhande mu rwana. Ubusanzwe iki ni ikiraro gikomeye cyane uretse no mu buryo bwo kuba ari ikiraro ngire cy'ingenzi mu guhuza Burusiya n'iyi ntara ya Crimé bwiyometseho mu 2014. Ni ikiraro cyacishijwe hejuru y'amazi y'umuhora wa Kerch uhuza inyanja yirabura n'iya Azov hagati ya Crimé n'uburengerazuba bw'ibirwa bya Tamad ku ruhande rw'u Burusiya. Kikaba kandi ikiraro cyarangije kubakwa neza mu 2018 kigizwe n'imihanda kaburimbo isanzwe inyurwaho n'imodoka n'ibindi binyabiziga byose icyarimwe nanone ikaba ivangikanye impande n'inzira ya gari ya moshi.
cyatashywe ku mugaragaro na Perezida Vladimir Putin ubwe mu birori icyo gihe bihambaye. Kikanashushanya koko iki kiraro ku Burusiya bwarangije gufata iyi ntara ya Crimé nk'iyabwo mu buryo bwa burundu. Ni ikiraro cyanatwaye Burusiya akayabo ka miliyaridi zikabakaba 228 z'amaruble. Iki kiraro kandi ni nacyo cyonyine gifatwa nk'inzira iriho ihuza Burusiya na Crimé ku butaka. Ku ruhande rw'u Burusiya, Dmitry Peskov uvugira ibiro bya Perezida Vladimir Putin nawe yavuze ko Putin ubwe yahise ashinga Minisitiri w'Intebe Mikhail Mishustin gushyiraho komisiyo ya guverinoma ihita ikora iperereza ako kanya rigaragaza neza icyateye iyangizwa ry'iki kiraro. Icyo ngicyo ngo cyamara kumenyekana ngo kigahita gisenywa burundu kugira ngo ntikizagire izindi nyungu z'u Burusiya kibangamira bibaho. Peskov yongeyeho kandi ko Minisitiri w'ubwikorezi mu Burusiya Vitali Saveliev n'ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Alexandre Kurenkov bombi bahise bava ku murwa mukuru Moscow bakerekeza kuri iki kiraro cya Crimé kureba neza ibyahabaye. Nyamara ku ruhande rw'u Burusiya nubwo bisa no kujijisha bakora iperereza nk'iryo ngiryo mu buryo bweruye ariko ibyahabaye barabizi. Ibyo ngibyo ni ibivugwa mu itangazamakuru gusa, naho bashobora kuba babizi neza ko abanyayukraine aribo barashe iki kiraro kuko na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko yaha mu ntara ya Crimé Vladimir Kontatinov nawe yahise avuga ko ari ingabo za Ukraine byanze bikunze za gisenye. Atariko kandi leta ya Ukraine ibyayo tuzi n'urupfu gusa n'isenya nta kindi. Nibo bagenzuye iyi ntara ahangaha mu gihe cy'imyaka isaga 23 yose, nta kintu na kimwe gifatika kigaragara rwose gifite icyo kimaze bahakoze. Igikorwa remezo cy'agaciro gafatika na kimwe bigeze bahashinga cyayingayinga iki kiraro bahisemo ahubwo guhirika. Ariko ibyo ni n'ubusa kubera ko kwangirika kwacyo ntabwo bikabije uhereye ejo ku cyumweru. Imirimo yo kugisana turayitangiza mu minsi mike gusa kirabanyabagendwa na none, ntacyo bizabamarira. Byashoboka cyane ko iki kiraro cyiza gusanwa vuba koko nk'uko Kontatinov abivuga kigasubira koko gukoreshwa, ariko mu buryo bw'igisobanuro ni ikibazo gikomeye cyane n'itesha mutwe rihambaye kuri morale y'Abarusiya byihariye. Nanone abasirikare babo mu ntambara muri Ukraine bamaze n'igihe bamburwa ibice byinshi bari bamaze igihe na buki nini cyane bagenzura. Naho kubijyanye n'isura ubwayo y'u Burusiya mu buhangange bushaka kugaragara na muri iyi ntambara, iyo ngiyo ni ifoto mbi cyane kubona ikirango nk'icyo ngicyo ubwacyo cyo kwiyomekaho ibice n'intara bagambiriye kwigarurira muri Ukraine gicumba umwotsi gutyo nyuma yo gushomikwa bene ako kageni. Mu gihe kandi u Burusiya nabwo ku ruhande rwabwo igihe cyose bwakomeje kugenda buvuga ko iki kiraro cya Crimé gicungiwe umutekano byo ku rwego rwo hejuru ko nta muntu n'umwe uzigera gikora hacyangiza yaca mu mazi ku butaka cyangwa mu kirere, bakomeje buri gihe kuvuga ko nta washobora kukigabaho ibitero. Ariko nabyo byagaragaye kuri uyu wa gatandatu ko atari byo, ahubwo gishobora kuba koko cyaturikijwe n'ibitero by'abanyayukraine. Waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amasharje napfa buri kanya? Hari amakuru dafite. iFix Technology Limited imaze imyaka irenga 5 ikemura mwene ibyo bibazo. Ubu tuvugana kanda www.ifix.rw bikemuka ako kanya. Ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza, ni muri iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Ngine mu buryo bwumvikana ku banya Ukraine benshi ndensenze babishyana nta kabuza. Ministre w'ingabo wa Ukraine Oleksiy Reznikov watende cyo bo ngo babarusiya batabona koko iki kiraro kiri kugoshwa bo ngo bo kongeraho nanone urubwato bwabo bw'intambara Moskova bagiraga busombo bundi bwose mu gisirikare cyabo kirwanira mu mazi twaraburushye mu kwezi kwa kane. Ibyo byombi ni ibirango bibiri bihambaye kuri bo, baratekereza ko ari kibazasigarana impande zacu ahangaha. Ntacyo icyo bafite cyo gukora ni kimwe no kwicara bibaza noneho ngo kigiye gukurikiraho ni ikihe, kandi ntacyo tuzabereka kuko natwe ubu ngo butugambiriye kubashyushya imitwe tukabaha akazi ko gucanganyikirwa babura icyo bafata n'icyo bareka. Nibasigarana umukoro nk'ungu kwibaza noneho ibigiye gukurikiraho kuko binariho byinshi natwe tubahishiye. Iri ntabwo ari itangiriro barabizi, si n'iherezo kuko nta nagitangira nimwe tubona imbere yacu. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika, Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH, turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo.
hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apo byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127 cyangwa nanone kuri 0788 44 21 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.